Oya. Ni nkabane. Nkabane hafa. Cyangwa ateye inda hano atandukanye. Oya nyine hari giye uvuga ati wenda mu mera zo ko kweze ushaka ku expecting umwana cyano. Kubyara? Tudameze neza? Araho ameze neza. Cyane. Kubona nasaga ari kufite mana ivuga Judy Mian. None se urajya mu bwengo iki? Sarenga meze neza. Eh kimenye. Wowe uri umuntu usanzwe. Wibereye hari. Oya nago ndo umuntu usanzwe. Eh babarira. Nago nsanzwe. Nasoni. Sha wakubyaye. Sha sinda uya kunyujisha. Baramubaza. Wena Judy. Imana nibishaka nyine zatugira umwe. Ese ubundi wa mugani mu wabona Judy mwahuye muti? Intwaro nyene ni enye niyo ntwaro y'umukristo ubundi abagomba kwitwara ariko ye nyine namubonye nk'abandi bose nk'uko nabona uriya nabona uriya kuko twe duhuye cyane ko atari ibyo ibyo binjyanye nari ngiye gusuhuza abantu b'inshuti zanjye nawe musangayo uramusuhuza siko nibutse ko mbonye boro ifite miliyoni ni mu magana angahe mu cyumwe mu byumweru bibiri bayi kimwe na minsi ngahe ni yeye nese ubwo hera cyangwa nta muti mugira ndawugira hari umuntu baho utagira umuti wagendeye kucyo uhitamo Judy wowe na Judy muri aba besto cyangwa murakundana aba besto se babakundana kunda aba besto ni inshuti magara The Choice Live The Choice Live manita the cheese meze neza nizere ko namwe mumeze neza muri hose mu mpande zitandukanye z'igihugu cy'u Rwanda ndetse zitandukanye z'isi nakiriye umuntu hano ariko mbere yuko mwakira n'ubundi murabizi ko Go Best niyo kampani ya mbere yonyine muri iki gihugu cy'u Rwanda ushobora gutuma igicuruzwa cyawe cyangwa se igikoresho cyawe kijyanye n'imodoka cyane cyane cyangwa se bijyanye na cargo ubwikorezi niyo kampani ushobora guhamagara kuri nimero 078 35 19 28 078 35 19 28 ubundi wakuzanira ibicuruzwa byawe neza ndi kumwe na Tito ubundi cyangwa bahitaga bango ivuge ngo urinde tuza kumenya ngo ko mu byanga bikoranye se ko utayikoresha neza bimeze bite Aha. Ntabwo ubona ko ari mikoro ufite ari umukara ugomba kwifata neza. None se ni iki gishyashaho? Urabona ahantu hose umaze iminsi uri guca. Ahantu baturusha mikoro nziza. Ntibakubeshye. Ni ibicupuro. Oya reka. Iyo ni brandi. Urumva iyo ni brandi. Igwa no oya niko karayacize. Umuhondo gico yase oye urumva kana kabora kumweru uzabye no kuri televiziyo kaba kariho gutya niko gasa na zinyo nyuguti zanditseho the choice za choice hago ubibona mu bwenge oya mwana nako tatumi umeze neza cyane umeze neza cyane ako wicaye kuri ya bore ya kasuku uje muri ibiganiro bye oya kazukura muzize iyi ndamubona ku mbuga nkoranyambaga arasirikiye nawe wicaye nk'uko ari ahantu akunda kuvuga ngo aba yicaye muri kuri gake urakazi gake ni ukwicara sinzi akavuga ngo akunda kuba yicayeho n'umuhungu we yego hanyuma rero wari umeze neza ameze neza pe madamu araho n'abana uraho bose barabatashye ufite abana bangahe abane nta nubwo uzi umubare wabuze abana hoye ni nk'abane nk'abane hafi aho cyangwa ateye inda ahantu hatandukanye oya nyine hari igihe uvuga ati wenda mu mpera zo ko kweze ushobora ku expecting umwana cyane kubyara ese kimwe wari wateye inda ntumenye ko wateye inda bakubwira ngo wateye inda ntabwo ujya uteye inda ntabyo njya njyamo nyine ibintu by'amadani bike kuko bayiteye ariko urabizi ndetse ntabwo wize biyoloji wowe wize biyoloji yo kujya gutera inda se ndetse muri reproductive system ntabwo biriya bintu rero warabyapuritse ntabwo urabyapurika ntuzi abo bantu babakuye cyaza cyane none se ntabwo uba ufite spiritual children b'abana usengana nyine musengana bagufata nka kwa kundi nyine hariya hirya bumva ati tugiye kwa dadi yego yego abana abana umeze neza ariko cyane
Uwameze ute? Ye ndi kubona utameze neza. Kubera. Ubona nta swaga nimba ariko naje duhaye. Izo bari baryisha abantu namwe ntacyo ko mwa mwakirije umuntu. Ako ise bya the choice. Uze ushaka iki? Ushaka umwe kingo bakikuzani? Nzanira amazi akonje. Amazi akonje. Kangwamagara kugira ngo none aho tingira the choice. Na hanga. Amazi akonje. Niya tumutamira neza? Babwiye bayanzanire agikonje. Aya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 y
amazi ariko mu gihe turi gushaka amazi yo kunywa n'ama match yacu tuyatuma kuri Go Best Go Best bahita bagira gutya kamamagare witwa Mabuja Cadette akuyambe hanyuma wabutubwira ariko amakuru yawe tutaragira kuko muri no minsi amakuru ni meza amakuru nuko nasohoye filime nziza filime nshyashya iri guca kuri YouTube channel yanjye aya makuru nari yego none ariko swagaza ataziza fuka tugeze ku bintu bya filime ariko filime yarinzi kama kwari ngiri yivugire watinze reka nawe nta cyazo cyaba ubunyinjira mu kazi nimba dashaka ko nkora muri the choice udashaka kugera vuba vuba ku ntego se ah ngo nyanya ni huta intego yo wapi cyangwa utandura se niba barasa handi koko bazanye ah intego yo wapi biragoye kwirasaho intego negira komeye cyane ntabwo urasa ku ntego urasa ku aya ntayo ngira narasa ibyo ntagira kandi ngo kurasa bitari byawe ari cyaha mu Rwanda nta nubwo uba wemerewe gutunga intwaro nyine ariko arabazifite ni bande ahantu wemerewe gutunga intwaro leta y'u Rwanda yemerewe gutunga intwaro yujuje ibyangombwa basaba hari ibyangombwa basaba kugira ngo utunge intwaro basaba iki harimo amabwiriza arimo kuyigenzura arimo kuba icyo ugiye kuyakoresha gusobanura impamvu ushaka iyo ntwaro ibintu nk'ibyo ngibyo nawe wikeneye wayibona nje nayo nkeneye ubona nta ntwaro ukeneye nta abantu mujya mubona ukoresha akantu ki reka nta ntwaro nkeneye intwaro nkeneye ni enye niyo ntwaro uyu mukristo ubundi abagomba kwitwara ariko ye yego wari umeze neza ariko azi mikoro yacu mani ndi kujandika kwangarika kwirebaho kugira ngo byibuze ugire kora nawe ngo nandi anuraje abafite mikoro nk'iyo mikoro nziza nk'iyo anyways Juda meze neza araho ameze neza cyane kubona nasaga ari kufite mani vuga Juda meze neza none se uragira ngo ubwenge iki sarenga meze neza eh bivuge cyane ngo Juda meze neza ameze neza yararaho nago ari hano eh aho ari ameze neza waje mo rero we waje nje na ego rudi amakuru mashasha amakuru mashasha ni meza meze neza ibintu byose biracamo na kibazo rwose arashima imana ise bavuze ngo biracamo babijya he aheza hehe nyine mu murongo nyine bijya aheza bisobanuka bijya mu buryo ubwo buryo se bubaye ubwo buryo bwawe buri he uburyo bwawe kuko boko se nyine ndi koko baza uri komanga uburyo buri he kandi koko baza ubwo ngira nyese ngira uburyo na buryo gira reka ugira ubu maso nabwo sinze ko mufite iki ntacyo shawa yavuze ngo biracamo ndi wari ukingira amakuru ya Jude ameze neza nabikubwiye nicyo kintu cyo nyina muvugaho ushaka amavuga iki kindese umbajije amakuru ye yego mwese uragambwiye ngo nyine tubwira amakuru ye neza arambuye mu buryo burambuye n'ose uratubwira mu ngingo z'ingenzi tubwira amakuru mu buryo burambuye mwese uragambwiye ngo nge ncamake yego ncamake tuzivuyemo zuko ameze neza yego aha tujye mu makuru arambuye rero amakuru arambuye yego ntacyo mfite nabivugaho pe urumva wahaye highlight kandi bihagije highlight se cyangwa bari ingenzi bari highlight rega irebwe n'umuntu utarageze ku gitaramo kandi Judy buri abantu babagize eka bora tatuna kumbe Judy nubwo wenda uzamusize wa mugari mese turagenda na hantu hose kandi bani kandi no munyu uzo nyambona na tuti bagendana na hose bari ani bari ya natwe nitwe mugese burya buri muri aba besto murakorana muri abashiri muri abake ubibona ute wowe yewe mwana namwe mutwihishemo ubwo nyine mukomeze mu bifatuko watubwiye watubwiye ukore kose muzagenda mukumenya gake gake kuzakwishyira hanze hari gihe mba mbibona nkabona murakunda pe gose nabiburanira nkavuga ni ubundi abantu baranga
oya nitujya mu byo gukundana bijyanye n'ibyo ngibyo gusa uranyiba navuga urukundo urukundo kurwanuza umva kurwa Liliane na nuza nande na Prince Kid na nkanye guririya urwa Miseris na Prince Kid nyine bakoze ubuko ndugo mukundana se namwe gute bwo kuzakora ubukwe umva none se reka nkubwire ubu ngobo aka kanya we bakubajije ngo uritare gukora ubukwe wavuga ngo yego namutse mfite twapanze ko tuzabukorana navuga ni yego nawe ko tarabukora ntawe njagira ntawe mfite ihangane rero nawe nawe ufite ibyo bintu ubundi gibirekera abakundana nye nayi nabo najaje ko mubitubwira ko mufite ubukwe gose gihari uko bibona niko biri nyine uko wowe ubitekereza nuko okay kimenye wowe uri umuntu usanzwe wibereye hariya oya nago ndo umuntu usanzwe eh babarira nago nsanzwe nasone okay you imagine ko uri umuntu usanzwe oya nyine uyu kimenyera hari uwo mukimenyera hari uwo mukimenyera hari hanyuma ndashaka ko dufata undi mukimenyi umeze ariko nkawe dufata ibitekerezo byawe tubikire mu wundi muntu byawe ngo ni AI wende ego dufate AI ibonye witwa Judy n'uwitwa kimenyi ukuntu babanye yaba bifata ati Tu sais, c'est un peu comme ça, c'est un peu comme ça. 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 C'est un Churura navuga nkwa Harya mama ko bavuga nguke Ujya kuvuga nkwa Oya nago bavuga ko nkwa Gucurura Sembye nago atashya Mugucurura nyine Makose ndayataha kandi ko yabazaho n'umuntu nyaba Ezra yataha urara yataha Nyakubazaho ngumva Sembye ko bwembyere Ah aha namukwe nawo ko sindi shu Okay ngamwe Yego Yerivuze ni bwo fasha ubwenge bwa cyangwa undi mukimenye umeze nkawo cyangwa wowe kimenye ukaba hari undi mukimenye nyine ugendana na Judy cyangwa uwa Judy waho wabona bote aho wabona gute wo kunyeri kumaza nko mbibona nabona nyine nk'abantu tu basanzwe kuko nandi AI naba mbabona nk'abantu basanzwe se yego ko nta kintu barusha abandi kuko ari abantu nk'abandi nabo nyine basanzwe basanzwe pe kandi ngiye unyibire ko utasanzwe umbwiye nyine ngo ufashe abo bantu ngo ukagira ibiki yego ariko nkawe kimenye nyine urya umutsi giye kurano kabona abantu bitwa kimenye na Judy kuri akuntu babanye waho bona wate wabo bona nka nyine nk'abantu badasanzwe badasanzwe cyangwa basanzwe badasanzwe niki kibagira abantu badasanzwe rero nuko bari unique good kuko bafite umwihariko wabo wuhi naura nesari ibyo dukora hari undi urabona wari wabikora ibiye nyine ibyo ubona gukunda na abandi bantu barakundana aho kugenda na abandi bantu baragendana kuvuga na abandi baravugana gukina na filime na abandi bantu barazikinana none zindi gihe kidasanzwe ese kibazo ufite ni iki njye urambwiye ngo ntabwo basanzwe niki kibagira abantu badasanzwe niki kibagira abantu badasanzwe twebwe ubwacu mbese hari umuntu wawe wabona asa natwe ngende umuntu musa ninde se hari umuntu musa dushaka kuba dusaka ko atari oji ubwo oke atari copy paste ari copy gusa ari copy aka nanubwo ari copy paste nanubwo ari paste nyine ari resemblance gusa ari aho gusa ye ari abantu basabitse kuko ari abantu benshi baba subuwe n'abantu benshi musa ape nyine namuntu ndabona dusubise iki umutwe arundi muntu wabona ufite umutwe Ige mu bibazo cinjwa hano kuri kamera n'umutwe wanje ufite umutwe mubi munini mubi ufite nabi nagarimo ni nareko umutwe wanje ya baba ubonye udasokoje usokoje waburebe wagisokoza njyo nirinda njyo nirinda umutwe wawe urasanzwe nta nagatwe karaho nagatwe karaho umuntu byihuza unde myagatimo abandi bose ni wambwira ari umukobwa wawe utarambwira ati umutwe wawe wakubyaye sinzi aho yakunyujije baramubaza Hey nawe uri kuryungamo. Yego ari kimbire kubya kubya Judy na kimenye. Ukuntu badasanga bari unique. None se rata. Mutwe tuntu tubiri bona aba batandukanye n'abandi bantu. Urumva? Nakubwiye rega nuko tayiko byumva. Natubuze. Nese hari umuntu urabona usa natwe. Ne.
nawe witi ndahije utekereza n'icyo se cyambere ora eh cyambere nuko nta muntu sanamwe cyakabiri hari umuntu umvishe uvuga nkatwe se hi ninde sabonye uko dudu simero kagira imanga njya mbona akina n'abantu basa mana we nyine ninoze ni irani noze akanyine ni ni story ni nkura ashyira kuri YouTube channel yewe yitwa Papa Judy rero abakina ari umwana papa ari ishwanyaguza akikora abantu benshi yes rero rya si nzi kari impanga yereka hara tutaba tubizi na makuru bo fite aho kuyambaza ngo ngese bira ni ibi umbaza ibi ngungu ndaza ko mubwiye ko ari bonye nako kansabarurira ntibihagira ngo rakoze Ndavuga urakoze mu kanya yego nk'umuntu Judy ni umuntu ukunzwe cyane hano hanze ujye ubibona yego ndabibona kakunzwe ubona n'abahibantu bamukunda cyane abagore cyangwa abagabo igitsina gore cyangwa igitsina ingeri zose abanyina benshi ugereranyije ngo iki ubona ari iki hapa ni igitsina kimukunda ubona ari iki ari uruhe abagenzi Ajenzi ni bamukunda cyane urubyiruko. Rw'abahungu rw'abakobwa. Abagenzi. Bose muri rusange? Abagenzi. Oya, kimwe nawe uri kunyiba. None se ngo ni abagenzi. Abagenzi bose muri rusange? Yesu ni abagenzi nyine bamuzi ni bo bamukunda. Yego. Yego. Bamuzi. Abenshi rero wowe ukurikije uko ubibona. Ni abahungu cyangwa abakobwa? Ntabwo mbizi kereka tweretse muri dashboard wakatwereka tabankurikira cyane naba bakobwa cyane aba nabajije kuri ijo ryawe mwakimenye kubera ko ahantu henshi mukunda kuba muri comment section abantu mba mbonama cyane ni abana batoya nyine abantu bo mu kigero tungana rero se nyine b'abakobwa cyangwa abahungu b'abakobwa cyangwa abahungu buriya rero kuko population nyinshi ari abakobwa buriya nibo abenshi ni abakobwa kimenye ari kunyiba kimenye ari kunyiba nonese nyine ndagereranyije nonese ikibazo kiragoranye kubera ngo abahungu nibo mukunda cyane cyangwa abakobwa nibo mukunda cyane nonese se mbwiye ngo ni abakobwa ah abivuze cyakora utagenda nawe ushaka ko mvuga ibyo ushaka kumva cyangwa eh nabyo byamfasha ntabyo rero ubonye yego twigendere ah amazi yarakwica dawe ya amazi yarakwica hanyuma rata Judy kwetu kivuga kuri Judy. Judy wawe reka. Nose byanya kibazo cyanyu mugiye ko mombaza ariko. Oya ni nkabitsiganya nka bibiri cyangwa bitatu. Kuki ari buri kombazaho cyane se wambaje kuri nje. Kandi warutamuza. Kandi uri hano. Ah, awa ni nkaho yo hari umwe nunda bahari. Si mwabaye umwe? Ntago turabumwe. Kuko ni turasezera ntango bajya ati mubaye. Iyo gahunda se muntu izaba? Eh? Iyo gahunda muntu izabaho? Imana ni ibishaka. Bura Imana ni ibi planning. Wena Judy. Wena Judy. Imana nibishaka nyine zatugira umwe. Ese ubundi wa mugani wowe na Judy mwahuye muti? Twahuye dute? Twahuriye mu kazi. Akahe kazi? Akadukora. Bwa mbere mu mura mwahuye nyine gute? Mu kazi nyine akadukora. Akagira ofisi kano kazi? Nyine. Mbabare, nese wowe nuri mu kazi? Yego. Yego urumva ngiye nkurira hano. Ngiye nkurira hano. Akazi ko kuri social media. Mwahuriye kuri social media muri make? Ndewe mwamenyaniye bwa mbere munda maso ku maso mwahuriye kandi ari mu kazi amva kandi nonese we nyine mwahuriye he mwahuriye mu kazi hagana he ushaka kumbwira ahantu kuri Shiba Hotel Shiba Hotel niho mwamere mwahuriye mwahuriye muri hotel bwa mbere kuri Shiba Hotel nyine we niho mwahuriye na bwa mbere amaso ku maso bwa mbere ukimubona umunyu te shana bonye nyine ari sawa nta nkabandi bose ayo meze nkabandi bose nyine namubonye nk'abandi bose nk'uko nabona uriya nabona uriya kuko twe duhuye cyane ko atari ibyo ibyo binjyanye nari ngiye gusuhuza abantu b'inshuti zanjye nawe musangayo uramusuhuza ukimubona gutya bwa mbere nubwo nta n'akantu kigeze kaza mu mutwe uva cya mu mutima uvuga ngo kuri akuri uva abahungu ari ukuntu iyo duhuye mbese reka nkubaze ntabwo wari unzi kuri social media tutarahura yego twe tuziranye rero kuri social media ureba post zonde n'undi gutya eee ariko ndavuga ako tutaravugana yego hanyuma se wowe kumubona gutya amaso ku maso bwa mbere nta kindi kintu cyageze kizamo gihindukamo kiki cy'amaranga mutima ntayo abonye n'umuntu usanzwe uri hariya nyine nk'uko wabona abandi bantu nyine usanzwe ukamubona nyine tudari hariya akabona apfa
Yego. Ukabona ibintu bisanzwe. Hanyuma biza kuvamo ikururukuru ite? Naga rekururukuru. Urukundo ba. Uko uri kumwe n'umuntu cyane. Niko nyene mugenda mumenyana byirushijeho mukamugenda na ibintu nk'ibyo nyine. Nagiye muvugana mutsamera ko umuntu ari ikintu cyajemo mu mutima ariko urumva arabakuna abahungu iyo umuhe n'umukobwa hari n'akantu kaza mukavatira mwana ni mwiza wowe nakagize kazamo wowe nagufite noze uvuga ati nimba mbona ibyo nabazaga rero nibyo nabazaga byagenze bite nyine ubwo namurebye ndavuga wow she's fine and that's it nibyo menye na kimenye cyaza cya kimenye n'iki menye uri kimenye ma wa ese ibyo bintu bwana bubi kambi usushanga ubwire iki ubonye Judy ku munsi wa mbere mu mutima wa Isaza miki nacyo ndebaza kubyanjye ndeke wimbaza Judy na uzamutumira umubaza uko naze uko wajyango ndi muri cyaza zaza yanyiza kuri Judy gusa zaba yanyiza cyaza zaba yanyiza yago kize se gusa zaba yanyize oya umora kunyiga ho umora nese nje uri konkora Ntabwo wena nakugukora yigiza mugira ntazakibone nawe nzabimubaza. Eh. Ariko wazabiyike naho zabimukora. Wowe nanga gira umwana nanga ari umwana wazabimbwira. Erega akubona ukuntu wayakubonye. Eh. Azabikubyana. Erega impamvu uramuzanye mu Judy roba Judy niaje. Kandi numva turaza kuvuga ku bintu birimo na Judy. Eh. Si byose nyine byari byagakwe kombaza aho kombaza. Aha. Maya se. Aha. Undi Judy ko amonye n'umuntu usanzwe ndarahindi kumuvugira ngira ngo numve ko ari cyari kirimo akaba amonye n'umuntu usanzwe nyine akikomereza yego wasohoye rero film ariko by the way tukiraho content zo kuri TikTok ntago zikiri nyinshi ntago zikiri nyinshi urankorekera cyane zana telefone ya turebe kuri TikTok yego ntago zikiri nyinshi kabisa nkurikije uko kera byibuze abantu bajyaga bahita bakuraho bakazana kuratsa turebe ndabaze muhitamo kora follow oya ndorenge ya TikTok oyira ni right nago na irimo ari mu Indian aha koga na uje mu naka yoroshye buganiza abantu ariko kugira ngo batabagira ngo ndebe hirya ndabaze nane ubwo mfollowing barangiza mfollowing ahe bini Wenda na iri yayindese. Ira iya iri nsha ko umfollow. Iri irimo ni boro byakazi. Iri mu na boro hakazi n'inda ka account yandi yakazi. Yo yihore. Ikintu kimwe cyo wamenye. Nubu ngubu na postinze n'ejo na rapost. Unako nigeze mbibona. Ejo se ko na postinze arabibona. Ejo byo nabo nigeze nabwo mbibona. Ko maze mbibona. Ibanze ko ari sacha. Anga wabunyigishije. Anga wabunyigishije. Ariko hano nonese. Okay by the way ariko nago zikinago zikiri nyinshi cyane sibyo? Ndeba ko buri munsi na posting ariko bite byawe. Ndavuga content reka twatumenyereje zo kuduha. Zihese z'umurezi z'umuki eh abana kariho da. Zirimo. Siko nyibonye? Nje mfite content nyinshi mba. Siko rero gakaga ni kubunyobwa. Nje mfite ibintu byinshi. Usigaye wibigana na Judy ku muntu oya umuntu udakunda content z'abarimo ak enjoying z'abanyeshuri waba udakunda z'abanyeshuri cyangwa z'abarimo enjoying zo mu rugo cyangwa za Judy waba ute enjoying zo zose uk enjoying motor stories waba ute enjoying zo zose uk enjoying nange ubwanje mba nishyizeho rimwe na rimwe so ni he uvuga ngo ntago merutse gushyira hanze nehe hano hano buri hano ubwo warutsindemo ndagutsinze ariko sanze gufollowinga handi hano hariya nyine shabu je mombabarira rwose ndi kunyujijemo buri cyo iri account ndamutse ngikwetse nawe wabyemera ko nakubwire ko narimwe kuyita gufollowinga cyane iri account ni ibintu bya gospel nago iri account nkwerekirweho ndekandeka oyiramba bariya sha twagiye aha ah content nyamara nako ndi kwemera ko kubera ko urabona zikiri ko nibutse ko mbonye boro ifite miliyoni ni mu magana ngahe mu cyumwe mu byumweru bibiri bayi kimwe n'imitsi ngahe nese ubwo hera cyangwa nta muti mugira
ndawugira ari umuntu baho utagira umutima umuti eh umuti wohe ukoresha wo gushaka abantu sha ntawe usibye gukora cyane ntawundi muti ni wo muti nta muganga ufite muganga ukora iki ko narwaye babaganga baba bakinyarwanda reka reka ngiye nivuza bya ruzungu senja nivuza bya ntabwo ntabona abaganga bahira nimba utagira igikundiro akakiguha uwo se ni imana kandi imana igitanga kandi bari kandi bari bakigira yego bakakizana yego igikundiro ngo bakakiguha nabyo hari n'umuntu tuganiza mbwira ngo aramutse yarambwiye ngo umutara wugira ngo wowe witubundi inzaratsi inzaratsi rero mu bapfumu ubwo nyina twabyita umupfumu rego umupfumu n'umuganga wemewe wa gakondo sha buriya rero imyuka mibi sinjya nyizereramo ufite nta mwizera sitari nta mwizera wora mwizera cye nta mwizera amwira iruhande gombana ubwami bwawe n'abasigara mu bwami ubwo mwije uburondi no gukora ikibazo kwegerana n'abakizera ubu nakosheje kubabara muri bibi ese usengera ese usengera aho hareke kano ruguru mbere n'uko nsenga urasenga sa byabyo ukifuza ufite muri rumizi n'iki ikifuza ufite muri rumizi nuko nabona amafaranga menshi cyane ushaka nkangahe nta yuri bome wimbaza ushaka mira ushaka eh ngiye ushaka none aha yego ubu none nshaka nk'ibihumbi ijana by'amanyarwanda by'amanyarwanda uri seriye buse ukurikije iminsi ukuri kuyibona ari umunyarwanda ubona ufite amafaranga ese uyambarije cyo utari buye ibihumbi ijana uzi kubivugana n'amatama yombi uzi ko mvuze make mvuga ati byibuze wari tuvuga ati basi reka mbe nkwese nkani ariko nanguhaye nkanguhaye se nkani nyine si igiciro ushaka ibihumbi mirongo itanu ariko uri kubona ubukene buriho we bunyabana n'abakire bari kuvuga ngo barakennye byatewe n'iki se amafaranga wenda urabona hari abantu baba bayafite bonyine ntarakimenya ntayo uzi ko uri umwe mu bantu mu minsi ibiri ya bora imaze kugera na mirongo itanu na mirongo itanu na bitanu na birindwi n'umunani gutyo byageze hafa niyo mperuka mirongo ine na bitanu n'ubundi na birindwi gutyo biza viyoze nta mafaranga arimo ntabyo nzi reka ngiye buriya reka nkubwire wowe ukora by'umugisha ngiye gukora ikintu gikunze ntabwo wita ngo amafaranga araza wenda aje safu ni nabyo navugaga kera iyo umuntu yatangiye aga TikTok akavuga ati nje gushaka amafaranga shadow ushaka kuyabona ariko nawe uba wihirinze biba byakugoye ikintu cya mbere ni uko ukora ikintu ukunda wiyumvamo amafaranga aza nyuma aza niruka kurusha uko wowe wagiye kuyahiga niyo akwizanira amafaranga arizana iyo wakoze arizana ntago jya kuyishakira twigarukire must happen love yego love must happen might ni might burya mvuga ari must might aya anje nange kugenda uri inyuzamo gake gake ikiza nuko iyo ubizi ko nyize ntago wabiburana hanyuma arazi biraho ngaho se nize na nurizi mana we ari maze kuvunde akenshi manzi ngo ni happen n'umuntu nabwiye ngo ndaza kugana na kimenya namubwiye ngo afite filimi yitwa happen happen oya ni love it might happen okay igitekerezo cyo gukorera filimi cyaturutse mbo njyewe nyine I'm a content creator mbafite ibitekerezo byinshi irangiye nabahindi n'indi mpaka nibyo nakubwiraga nyine mba iyo uri mu kintu ukunda ibitekerezo birizana byisuka nk'imigezi yego nabyo nuko filimi yaje nyine iyo wicaye nyine uratekereza mwese we ntabwo utekereza iyo wicaye cyangwa uri mu bindi igitekerezo cyaraje mvuga ya we can do this ndabimuganiriza nawe mbona arabyemeye pano tuganize kuri sitori ntabwo irajya kure tuganize kuri episode ya mbere kuko numva niyo igeze no mu mirongo itanu w'ingahe niyo wambwiraga n'umunani na birindwi ya love might happen ni filime nziza cyane yego y'uruhererekane series ndeka tuvuge gutyo wumva ubu ngubu hasohotse episode yasohotse ku wa mbere nibwo hasohotse episode ya mbere uyu munsi saa kumi n'imwe harasohoka episode ya kabiri mu kanya noneho episode ya mbere kwerekana nyine mbese ntabagivugiye hano kandi mwayigira akicara ukuntu inkuru imeze
ni love might happen urukundo rushaka kuba cyane ruri bubye kubera iki gute hehe hehe urabisanga muri filime ngende yirebye murakoze wana bagonwa mama yango gukubita bangura nibyo nawo koze wande kutubwira inkuru so uri gukinana na Judy ariko harimo nabandi bantu wagendeye kucyuhitamo Judy ndangaze muri filime ari we mukina uko ari inshuti yange bya hafi kandi umuntu nakubwiye umuntu muhorana cyane ku biroroha nyine tu ya muno nacyana biroro gutuma gutumwa bigatuma n'ibyo binabyumva nawe nyine bimuganiza ko nabonye se ukunikije ukuntu acting wagira ngo ahubwo ari mu banditse nyine ni cyerekana professionalism wagira ngo ari mu bayanditse kabisa wagira ngo ibyo bintu bya bikina nyine nabyanditse kera akaba ari ku bya aplica yigendera oya ubona nyine ko hari nyine aba ari mu byakora kandi akonda ntabandi bantu bazagenda bazamo bazaza benshi muzinda bazamo benshi bakobwa se ego nabahungu none se Judy muri filime mamukundana wapi mamuturanye nkande nkaba roommates kuba mumufite inzu muhuriyemo mufite muje saro sije cyane yonyine abantu ariko kantu baze kukuba bajye kukareba akicyazo numva cyaza ngenyangira cyaza ngenyangira kwa content creator ni iki ubu nitwe mara kutubyoherwa tuvuga ngo filime ni iyi bizote tugeze wena nko muri eshanu ba oya already knows a series yo sirashuti irashuti nzira hari iri no muri dashboard irahari amafaranga yakuye kime no se ah amafaranga yakuye na ne mpa reka nkubwire na nta birenze ko mbafite abantu babaramfashije kugira ngo ibi bintu bigere kure ya ese kime hari umuntu uri ngombwa mu buzima bwa buri muntu wese kari ugomba kumufasha ngo kujya ibintu byo bitera imbere cyangwa umuntu wese agomba mbizi nge wo kurikije uko wabonye ubuzima nyine uko n'ubuzima bumeze kuko abantu benshi bashinjira nyango ntajya afasha ngo n'undi nafasha ubona ari umuntu w'ingoma mu buzima bwo gufasha nta muntu nashinja kudafasha nibwo udashaka gufasha umuntu bireke nawe uba wagushyizeho umugozi ngo mufashe yego nibyo ndi kuvuga nyine nanjye uwo muntu kuba ndi bavanga umugozi umuntu wundi ni ngombwa gufasha umuntu ni ngombwa gufasha umuntu ubona ko afite akeneye ubwo bufasha uramufasha yego cyangwa nawe wumva ushaka kumufasha uramufasha nase kundi ngombwa abantu birirwa baserera ngo nafashe afasha ngo uyu nawe nafasha ngo n'umugome ngo nuko ameze ubibona gute ntago mbizi ariko nimba usabye umuntu ubufasha akabukwima wabigira ute se wamushyiraho imbunda wakora icyo uramureka nyine ubwo nuko nawe ukifasha ukazanaca murase wowe ugeze aha ngaha ninde wagufashije wamfashije kugira ngo kugira ngo ubugeze aha kugira ngo uri kimenye hari umuntu ufitemo akaboko sha urumva biterwa nyine umuntu aba yarafashijwe n'abantu benshi ariko ntago wavuga ati wenda permanently ngo uyu muntu wenda yankuye aha hasi nabi cyane nta kintu ngakize hariya hejuru tuba twarafashijwe n'abantu benshi aho kugira ngo uri hano deja ni kimenye nyine wakoze yes wagira ngo ntabwo tubyemera rwose gute se nyine ni kimenye wakoze kugira ngera aha ngaha none se hari umuntu kugira ngo witwa kimenye kano kanya ninde wabigizemo uruhare runini ni njye wabigizemo n'abandi bagenda baza nyuma ariko uruhare runini ninde muntu washimira mu bagufashije cyane gute nta muntu ufite nyine washimira nko kuri screen kuva ati uyu muntu kabisa n'abafana banjye nubwo abantu batamuzi n'abafana banjye ndavuga umuntu n'abafana banjye bose yego bose ndabashimira kuko yaba atari bo ntago mba nyikora konti yiga bo bombi nabumva ariko se bya nyabyo umuntu se kumuna ndango ashaka kudufunga yego twigendere filimi iratangiye iranashuti ngese yose ariko izajya isohoka ryari na ryari kwa mbere no kwa kane nawe washyize umwanya munini nyine nuko kubera icyo wagize gutyo se ntabwo ari munini ariko kwa mbere no kwa kane urumva harimo iminsi ingana ntabwo uzi kureba filime waba ugikubita agahebyo tuvuga ngo ibikurikira duha umwanya na ba bandi batarareba baze bayirebe noneho indi episode muzajye muyirebera icyamwe mugendane ya oke imishinga yindi uri guteganya kurane ni iyihe imishinga shani myinshi ariko nyine nzayivuga yabaye eh
Aho ugikunda kuvuga ibintu taraba? Ibintu bitaraba simanye kubivuga ubuse mbivuze ejo bigapfa. Abanyarwanda nako bakishyuza. Eh? Abanyarwanda nako bakishyuza. Ariko nge nazaza marambyishyuza ngiyishyuza. Uvanga bimeze bite uvuga ngo bimeze bite. Gusa iyo irahari myinshi cyane. Izaza. Ake. Hatwa nge gusezera nk'atune. Ariko turaza kwitsanga kuri wa muntu twahoze dukwepa. Nitune ko kurangi ko gusoza. Sijo nacyo nimba nimba giye komba kuko wamumbajeho cya urumva ushaka ko bamumenye kurusha uko nge muzi rero ubwo nimba ugiye komumbaza ibindi umbimbazeho biri related naho yakinyemo nyine naho yakinyemo mhm iza filimi zaranya mukundanye love might happen yego love might happen bizarangira bibaye cyangwa bitabaye uvuze ko nankurangirije filimi ubonde wowe kandi no mwizina uri kubyumva aha might or might not yego knows watch and see atubwiye aduteye amatsiko ehe nayo ngo teye aha biramuse ari ibintu twisanze muri gukina ibintu bikazanya bibabayeho wabifata mute ukurikije uko story byabaho ntago byabaho ukurikije uko mwanditse ntago byabaho yego nana wabihuriye akabaza kandi kabaza wowe na Judy muri aba besto cyangwa murakundana aba besto se babakundana kunda aba besto ni inshuti magara umva nkubwire eh icyambere akumba cyane yego uwamenye yego nuko ibyo ngibyo ari ibyacu twembe uko bibona niko biri banyumve aba titire ngo tumarire tumaje niba gukunda agindime nago ndiye ndime nwese bondura ona twangana reka nkobaza ubona muri inshuti yego mushaka ko muri inshuti kagi inshuti ziza zikundana nyine murakundana bya girlfriend na boyfriend gute nyine murakundana byo kwa mwaza avamo na fiancé na fiancé mwaza fiancé reka nkobaza girl friend abari umukobwa w'inshuti yawe yego na boyfriend nta boyfriend abari umuhungu w'inshuti yawe urumva none se ni gutumbwira ngo murakundana none se mwakundana mutari inshuti nyine muri inshuti muri inshuti cyangwa murakundana turi inshuti turi inshuti zikundana muri inshuti zikundana yego zazavamo se abantu bazana abana ibyo ntago ahitwe tubigena ni imana ibyo nyine ukurikije kubibona ngiye uko mbibona ngiye uko mbibona so far so good ntibimeze neza byazana shoboka ukurikije kubibona byazana shoboka mukabana kumugore n'umugabo ego mana we aza ko yakana Judy ko nago namwihakanye aho ni Judy ngo ni umuntu akubwira ikintu urumva akakikubwira ukamubaza ibindi n'ose z'icyo mbere hano ubere ari ku nje nakwa kiyo mikoro nkubaze neza nje maze cyaze chaka nagusubiza maze cyaze chaka nagusubiza ariko nazanabi ko cyobazana n'aze kubaza mu rakunda na cyangwa muri inshuti n'icyo kibazo ese ndakubwiye ngo turi inshuti zikundana zikundana ngo bazaza manje biki ibyo ni biki uri kubaza woraje ni bihe uri imana oya nabaza nagusomera ariko narumye wa byaba abafana babone ko okay twagiye ngambaze kiki okay umeze neza meze neza bibaye ngombwa ko Judy abone undi muhungu bikundanira apa ni yajye kuvanga ngo muri inshuti n'ibiki bakikundanira bakabona ababoy no agafa na boyfriend nubwo uri kubisasira bakabana njye n'utuntu bajya bikora kuko bazana byarana ibyo ni wabyemera none se ndeka nkubaza ibyo byaba byabaye gute ryari nyine nkuko nguko uri kuvanga ngo ni inshuti yawe ngo ni inshuti mukundana akazi nkubati kabati kumira inzi ko ari ikintu kirimo cyaba ari gute bagwe ko nta kintu kirimo kandi wowe ubyivugiye ngo ni inshuti zikundana none se nyine inshuti zirangana nyine urumva nani kintu murateganya ngo uravanga ngo bizagenda gute ako kimenye kimenye ko wagira umwana kimenye ko wagira umwana ndikukubaza urukundo rwanyarwo rwa rukundo uvanga abantu ni Sherina Susu Sherina Susu turakundana nyine muri Sherina Susu basa amahoro ataye oya wiye tayisha wiye tayisha amahoro uko njya basa utuze umenye ibyo sha yego nta kindi murakundana yego uramufuhira ndamufuhira cyane yego uheka kumufuhira ryari mva ingwiki we yesu we uri gufuhira Judy ryari nago mbyibuka pe nago nivuba nivuba wenda nago byibuka nago byibuka icyo gihe ariko se nivuba ubwo yewe kumufuhira nago ibyo ndi kubitekereza nago yivuba nago nzingi nago icyo kibazo ndumva ntagesubizanye ufite aha
kurukundo rwanyu niki wishimira kuba tukire kumwe mama ni nge kingana gute almost ya umwaka mukundana umugwe pana nk'umugwe n'umugabo nkabashaka kuzana umugwe n'umugabo ubujyango atekime mumaze umwaka wena Judy umaranye umwaka kuva wabona video yanjye nawe bwa mbere wayibonye ryare ntashaka nabonye nyinshi video ya mbere nabonye ni yabonye ntago namenyaga mbere ni video ya mbere na mbere twakoranye nibwo bwa mbere twaduhuye ubwo bare kuva icyo gihe kugeza ubu ngubu cyo nicyo gihe tumaze tuziranye hanyuma igihe mumaze mukundana ntago ibyo ngibyo ni byacu muzabona twabishyize muri anniversaire nuze ufite anniversaire nimubona twabishyizeho kwa anniversaire nyine nimba bihari ufite anniversaire y'urukundo rwanyu nimba bihari tuzabibamenyesha ushaka kunsaza ko nza muri sokani aya mazi wa mayero mbahagije ku buryo wanesha ama aya mazi aya mazi sinyanje se sinyanje gira vuba nkubaze n'akandi kabazo soma vuba mazi vuba Ni bibazo byo bajyana muri exeta ubujyabantu babone ko tuseri cyangwa iki Yego Nyine se muri seri ya byanyabyo Igo Uzatuma nagaruka hano Okay oya uzaga nutagaruka nyenza za kureba Urumva Murahese Ah nshaka kuzaba nuko Nuko mukiri kumwe Ikintu nyine nubwo mwananyigiye muri mwabaye inshuti mujyana mukundana ikintu cyakubangamiyeho mu buzima bwawe n'ubwa Judy ntacyo ntacyo ntanarumaze z'abantu zigeze kubakubangamira rumaze abantu babuza kuromira ndi nabazaga nubwo ngo mugenda rw'urukundo rwanyu nta kintu kigeze kibabangamira nta cyambangamiye nawe ntacyo eh yego ntacyo narumaze ese kankubaza ujye urwara amatwi ndayafite se none rarwara ndayafite kuki mutashatse umuntu ufite amatwi ngo ajye abaza abantu ubundi ni gute ubaza abantu utumva yego nari nyikwaza icyabangamiye ntacyo n'amagambo ntacyo ntacyo nimba mbwiye ntacyo ubwo ntacyo wijya gushaka hirya iriya hehe hose ntacyo kimwawa bwije ukuri nacyo mumeze n'imbi ibintu bishaka abavanye nyine ushaka mimbi mikoro nako ziriho mikoro basi nako ziriho tubwi ikintu cyakubangamiye mu babarira ntacyo okay mu buzima bwa si nicyo kintu cyakubangamiye ubuzima bwande bwawe bwanje yego sha nta kintu kimbangamira ikimbangamiye cyose do okay ndakirengagiza okay ufite ex bangaye naba ex ngira ufite wagize aba girlfriend bangwa ko nyine abakoga bangaye Byanya byo biri rwino buzima bwanye buri private none se n'uru mustari na bintu biri kubiri bemu n'iki gihugu uru mustari reka nkubaza mustari niwe utagira ubuzima bwo bwite yabo kurahe kubera iki kandi uru mustari ari kimwe n'abose rero ubimenye ndabufite ahubwo ntabwo ari umustari ndanabikubwiye fine umustari nimba ko umustari ari byo bituma nyine umenye kandi ko se kumuntu uhergera no mu mashoka nawe urumva no mu mashoka tuba tugomba kubimenya bikomarerekeza ese mashoka bigenda bite kujya mu mashoka y'umustari birakomarerekeza bigenda bite z'undi mashoka nyine ndi koko baza kujya mu mashoka y'umustari bikomarerekeza urumva n'ubuzima bwe hari abantu basha hari abantu bundi bantu uko bameze urumva ngiye nshobora kuba nshaka kumenya ko Tito kimenya ari uyu nguyu bikaba bihagije uriya ashobora kuba ashaka kumenyaho mu mutwe uko atekereza undi akaba ashaka kumenya ijwi rye undi akaba ashaka kumenya dewe yumva undakashaka kumenya indeshyo undakashaka kuri yareka ngo bihari cyiza sibyo icyiza mujye mufata ibyo tubahaye kuko ni twe tuba tubibahaye ibyo tutabahaye mu bireke niko nawe ugiye kugera kwa star kuri njyewe nabandi bumva twumvi duhuje iyo myumvire mujye mufata ibyo tubahaye ibyo tutabahaye mu bireke kuko ni twe tuba tubibahaye nibyo mwari mukaza akagusobanurira ibibazo kugihanga ikibazo ushakira igisubizo cyacyo wajya kumubwira ngo uko biduhaye niko tubigusubiza ninde mwarimu wawe mwarimu se ko yambazaga ibibazo birangira binagaragara yambazaga ibibazo ntibirangira ntabwo bigaragara umva mbabarira mana abantu muri kure iki kiganiro ikintu nababwira cyo numva nawe reka nsoze kuko ngo myahangaha nakwi kwigendere hanyuma hajya wambwiye ko n'aba ex ugira aba ex bangahe no ex nta n'umwe mu buzima bwawe nawe umukobwa murakundana ngo abe girlfriend wa nyine bisanga kubyaza aba ex ubundi reka kubaza
karamele urero rimwe kinyarwanda nwese kuri kombaza mu kinyarwanda nkakubwira ibi nkagusubiza mu kinyarwanda kuki uri kombaza ibintu wumvisha urarega kinyarwanda nacyo kiratandukanye buse mubaze ikibazo cyo kinyarwanda umbwiye icyo ari cyo nwese ufite iki nje nimba mubwiye nta mu ex ibindi nzanira nimba ushaka kubaza vuga ati ngiye kukubaza iki kibazo kandi wowe urumva umajije banza wumve banza gifite a gifite na b urumva yego A ni iki B ni iki mbegosobye naho kumbaza mwemba se yari yaguha ikizami imwamara gukosora akahita avuga ngengo nani bagiye kubabaza ibi ngibi mwamaze no kurometa ibyo bizaba bibonye nago yibagiye ariko ngire ndi kugorugera assume ko ehe urumva rero nunzamurira isukari mbabarira uyu mugoro ese uguze ku isukari yahenze uguze ku isukari yahenze none wigenda na mubiri ngo ndibaza uze kutagira ama ex Jay uriya muhungu ubona hariya afite aba ex batandatu uriya muhungu ubona hariya afite aba ex batandatu none wowe kimenyi uriya n'uriya nanjye ndenye nababwire gandi hariya yari hariya niba mumubwira nyine rwose byagenze bite kugira ngo urinde ugire umukunzi umwe nawe ntari aba ex I am a self reserved person so ninjye uzi ibyo nshaka ku buzima bwanjye sibyo ninjye uzi ngo iki kintu ni cyiza kuri njye cyane kibi kuri njye sibyo urumva rero nimba mvuze ngo iki kintu ni cyiza kuri njyewe yes ndakora icyo cyiza kuri njye numvaga iki kintu si cyiza kuri njye ndakireka sibyo rero nagwambwira ngo kubeye iki ngo utakoze iki igisubizo kirimo mu byo nkubwiye nuko rero ubuzima bwawe niko washaka kubigenda yego muri make niko washaka kubigenda cyaza ndakubaza naragusubiza nisubiza yego dusoza ikibazo kifite A na B cyanyuma aha Judy yari yaguce inyuma urimo mfata ariko guca inyuma cyangwa bigerageza B igihe kibanza usubize cya mbere baza ngo se bandi subize A wapi aha wapi nago ndamufata wapi wapi nakora mufata nako mufata kugira abigerageza wapi bona biterwa n'iki eh bona biterwa n'iki ibike ko ataguca inyuma nwese ku kankubaza eh ufite imyaka ingahe nuko ngo ari mama muri atinyi mbanza mbanza bi mama muri atinyi haguruka ngwere haguruka ngwere ndahagaze haguruka ndahagaze ngwino bare ho umuntu wikubaza ibyo bintu yego ngwino bare ho umuntu ubona biterwa n'iki kujya ngata ntaguca inyuma eh ubona biterwa n'iki kujya ntaguca inyuma ntabyo nzi niwe wabibaza urumva ushobora kuba ari umuntu abafite impamvu ze zo kudacana inyuma sibyo ariko niwe wazibaza sinye ahubwo wenda bari kubaza ati wari wamuca inyuma wapi kubera icyo cyari ariko gahunda mva natangiye kwibaza rero mu gihe nibajije icyo kibazo mba mvuze narwo ubukwe ko kimbaza oya okay tuta duhera aho ngaho we yari yamfate umeze nkaho uri kumuca inyuma ibyo ngo ibyo mvuge hano nago ribo bimaze kubona gutanze kubivuga sibyo yego sawa ariko usa n'umuntu wamuca inyuma kubera iki umuntu asa n'ucana inyuma abasa mu gihe adashaka kubibazwaho ngo abisubizeho ari byo uburenganzira bwanjye so uburenganzira bwanjye kumuca inyuma kwemera kubazwa cyangwa kutabazwa oya ntabwo ari uburenganzira bwawe kubera iki byanditse oya uzana ingingo imboranye uburenganzira bwawe yari wubazwa yari wubazwa nimba nashaka kubazwa wowe se wowe utegura ibibazo ubazwa ngaho none ndeka kubisubiza ndebe reka utisubiza okay reka reka mbaze bi twagiye kuri bi uramutse wowe kimenye uri kwikenyereza kuri mikoro nago ari kukureba unicaye nabi tira neza nukubera ari wowe nyine ubanesheje umuntu aha wowe kimenye uramutse ufashe iyo bi ifite nayo A na B yego iyo bi yangira avuze ati uramutse wowe kimenye iyo bi ifite A na B eh iyo bi yangira ifite A na B wowe kimenye uramutse bahumva rero ufite ubwenge abandi bose badatekereza yego basi batekereza neza hanyuma wowe ugafata Judy wowe kimenye ukifatira Judy ariko guca inyuma reaction ya mbere wagira ni iyihe muri zi ngiye kukubwira burebye ngaho aratangiye muri zi ngiye kukubwira hari ugufata ikibando ugakubita hari ugufata imbunda ukabarasa bose cyangwa ukarasa umuhungu hari ukutandukana nawe hari no kuba wategereza akagusaba imbabazi hari no kuba wakicara asukarira wahitamo iki nta zindi option oya ariko izindi wazitubwira nimba uzifite njye nizo nizo nateguye numve izindi none of the above wakora iki
nyine iyo ni the option wakora iki ni the option wakora iki none of the above oh yeah wakora iki iyo ngiye ni warize koko ako ngako ni kajya kabura muri nose muri choose No. Chechere ni mbari zenez. Ni mbutari ze wibi ndenganyiriza. Sibyo? Si cyo ngicyo. Njye nja kuki mentioning. Umva ngubwire. Njye nja kuki mentioning. Na wimbye yangi iki? Umva icyo kibazo rwose reka ngubwire njye. Menya gukrossinga bridge ariko nyigeze. Mugiye ntarayigeraho se ntakubwango. Nyine teganya amaso guma kwitegenyeza. Uno zabariye ibyo bintu urangura urimira urarema. Sinca no kubiteke. Babarira wimvunira umuto. Ibaze umufashe. Ese ujye byishyira mu mutwe wase none ujye byishyiramo ujye bitekerezaho nago njya mbitekereza mwatandukanye ntabyo njya ntekereza yaguciye inyuma awe ashaka ko ndashaka kwa ruganya ariko rozana rete na Romeo ashaka ruganya ariko kibura n'ubwato akora akundi ashaka ruganya ariko wowe ubuntu te uko bibona niko nanjye mbibona okay hanyuma ya ya nabi yabye ya bi uramutse ugiye kwa Judy bakanga ko mubana sibyo ugiye kwa Judy bakabati uyu mukwe nako tumushaka byo wabyitwara munde ntabyo nze kereka mbigezaho icyo gihe nibwo namenye ko mbyitwara cyaza cyakimenye nawe umva mbabarira rwose ibibazo nabirambiwe mbaza kuri filime yanjye kandi twayivuye tugiye no kwisorezaho tugiye no kwisorezaho tugende tutambaye yarangiye akoze akogime uburi kuvuga iminota ngo yarangiye eh ze ko yarangiye yarangiye nta bintu bizima umbaje yarangiye hanyuma filime iri guca kuri yecano YouTube channel yanjye kimenye titu ni hire gucye kimenye titu yego wifuza ko bakubaza ibihe bibazo nifuza ko bambaza kuri filme kandi ndi kuyivugaho twanivuzeho twavuze none se Judy agarutse ate Judy reka na warimo nese reka nkubwire Judy arimo wari kumbaza nyine ibibazo byaje cyane na filme no karimo kumbaza ubuzima bwite bwa Judy wamuhamagara ukabo mwibareza n'ubwaho no ubwanje wigeze ubombaza ntabwo wambajije ndi hano na sibwo se umuntu yanze ikiganiro bamutumiyemo yaba ari we washakaga wari kumutumira nawe naza rero nawe naza nimba ari uko muyaza abantu hari umuntu tuzibandaho byari kundi yari muri kumwe muri babiri ngaho dusoza ntago hanyuma dusoza kuri filimi yawe bona ari icyo wifuza ko filimi yawe yakugeza cyangwa se uruganda rwa filimi wifuza ko kurugeraho iki kurugeraho iki ko bakunda ibikorwa nizine gufite urumva bakama support nka nanjye nkabahereza imizigo myinshi cyane ufite filimi zingahe kano kanya zanditse zanditse nebyiri zanditse imwe yashutinze natangiye indi yo ntagira atangiye yashutinze indi nayiranditse ikeneye kwita itangira nayo iri hafi gutangira zose zaza kwiyeca rimwe kimenye itatu nayo ni yawe cyangwa ni imwe ni ya Jidi ni yanjye zose ni zawe ebyiri YouTube channel yanjye se nakubwiye ko mfite zinga simwe ndavuga nyine filme zose ni wowe wazanditse yanjye byose ni ibyanjye nuwo byanditse channel yanjye nuwo byanditse nanjye ninde wabyanditse ni nge uruvuze ngo channel yanjye nuwo byanditse nanjye nyine njyewe ubureba ahangaha atandukanye n'umuntu ujya kwandika ikintu runaka yes inspiration ikora yo kwandika filime inspiration ni ubuzima dusanzwe tubona byose bidukikije tugije gusuka itukuramo filime shabana ayo ngoko ibiti n'amazu se yego se wagarukiye mu wakanga ibidukikije ni ibiti n'amazu gusa nabazaga nyine nijya bikwespira kuko ugize gutya ngo ibidukikije ni ibiti n'amazu cyangwa amamodoka n'ibishanga Ramana kabigase kwa Niko ubundi reka mubaze wazigire muri komedi komba nari ikubere wasetsa mana we n'ose nabaza gakanyine dukigira nibihe bidukigira nibihe wavugaga none se nimba utarize nje babincinje utazi bidukikije yego ntago nize ngaho bimbwire mbabarira ntago naje kubazwa bidukikije hano ko yarakaye ni wowe wandakaje aze ko warakaye wandakaje ese nuko kuko uriyo warakaye ni wowe wandakaje ni nge warakariye se yaba warakariye ibazo nabajije ganiro nitonze ukambaza aze ushaka umuntu akubaza icyo ushaka kumakubaza ngo nyibwira atadusoza abidukikije nibicyo bavugaka bikwenspira
Eh? Azi kicyoze kirakomeye. Kuri kubaza wenda wende imyigire yange bugiretse. Ibidukikije mu cyongereza n'iki? Eh? Ibidukikije mu cyongereza. Ni ibidukikije. Mu cyongereza n'iki? Mu kitiri mu kinyarwanda. Nyine ndakubajije nange. Eh? Ndakubajije. Ibintu bidukikije ni ibintu bidukikije. Uri goma kubita ubwira. Ubwo ufite ibigukikije nange mfite n'iki? Ni ibiye nyine. Menye ibyawe. Bikwespira. Bikwespira. Ah se wagireka kurakara. Mbozwe n'iki? Shagira dusoza. Tiwe turasoje. Urishimye se? Sha wapi. Wabajwe n'iki? Ntago nishimye. Kubera iki? Urandakaje. Kubera iki? Nwese reka nkubaze. Ndagusubiza. Ubu wapasaga ibike ko. Nuko umubaza, nuko umukora. Tubaza gute? I'm so disappointed. Wumvaga twabaza gute? Wumvaga twabaza dute? Watumiye njewe. Yego. Sibyo? Yego. Nje kuvuga kuki? Kuri filime yawe. Wambajije kuri filime yanjye nk'iminota 2 yonyine ibindi ni ibintu bidafite naho bihuriye. Ari ko bara. Serious radio work? Yego. No. Naga ariko mbibona pe. Ibya gukumye kugenda gute? Okay. Nsezera abantu mbabwiye ikintu. Yego. So guys mwakoze kubana natwe. Eh. Yari igiye kimenye Tito. Ndetse nande. Na cyiza cyiza. Munyamakuru utari mwiza. Ara ariko mutubwire ese ibintu yakoze nibyo natabikata nabikata nge nabo nzabikata yo sawa nago njwa kubikata urumva ubwo sinze ni koko nimba ariko nabandi mubabaza ako njewe disappointed yanje na iratinga kuri gatatu ku 10 kubera iki se nago baje ibibazo byawe gusa rimwe for the water kabiri kubaza kuri filime gatatu kuri Jude gatatu nuko wenda wakipinze time ariko nabwo twari gukorana ikiganiro cy'amasegonda cy'iminota 40-50 ariko ndumva nesa inare nagiragera iminota 40 nagiragera nagiragera yarenze urumva so kuba professional ntago bisaba ikintu kikaze so ubutaha uzabikosore se byo urakoze uri bivugure bari eh ubutaha azabikosore ntago ibi bintu ari byo mu byo yego wowe ubushaka rero reka mbaye nkubwira urashaka nivemo ngende abantu banyuze mijisho ariko ntabyubonye washaka ngumaza ibazo ushaka ngumaza of course kuko ari byo byazanye nabikubwiye bazamwe n'ibibazo kimwe ubuse ngombwe ikibazo kizima eh wambajije uraza kumva ikiganiro runaka ngo yaguciye inyuma ngo koko ndizoze eh mbere yuko nsoza rona ndi kuvuga so ndumva ikiganiro nuko nakirete tumeshuninga ya kindi cya kabiri mbashimiye ko kuba twabanye ya kimenye Tito mugende muri filime yanjye Love Might Happen ira episode 2 irasohoka mu kanya saa 11 which is really nice movie mwajya kuyireba kindi cya gatatu hari igihe usanga hari abanyeshuri cyangwa abantu basoje kaminuza badafite akazi sibyo so hajya ubudafite amakuru ariko buriya muri hari EF Rwanda baguha English test iyo uyikoze biba byoroshye kugira ngo tubone imirimo muri GBS sector numva muri GBS sector barimo tuzi twinshi biroroha kugira tuhite tubona akazi nkawe nyine ushaka gukora tubiri kano kanze ari mugiye yo ndabakunda aho ndabifitemo na account aho ngaho account iki nigira muri EF ya EF Rwanda batanga test ntago bigisha ngenzi ko nyinize mu cyongereza bamajya kuri Instagram account yabo EF Rwanda ugakora kuri link in their bio nanje muri link yanje muri bio yanje harimo link wajyaho ugakora test biroroha cyane nyuma yaho baragusubiza bakubwira nyine what next ni ukuvuga ngo hari muri JBS sector harimo tuzi twinshi rwose abantu babashomeri bice kuri iki kiganiro why not mutabona akazi ari abaciye hano bakoraho ngaho ariko unanagunda na gusapotinze muri EF banano bwa kora izo programme gusa bagiramo n'uburyo bwo kwigisha indimi cyane cyane cyongereza nawe urubizi ya nari nyivuga ko nsezeye uwitwa Kimenye Tito wadukusuye mu kiganiro cyacu kuri The Choice Live turamushimiye cyane afite na filimi nziza Love Might Happen iri guca ku rukuta rwe cyangwa se kuri chaîne ya YouTube kwa Kimenye n'ase mu Rwanda ndebe imbere neza
bahise basi ngusabye imbabazi nimba nakubaje nawe zisabe ababaye offended okay unadude musabye imbabazi imbabwo mutima wagucira urubanza oya nange na rubanza wose rega na rubanza mfite saba imbabazi rero ego hanyuma nsabye imbabazi vuge ko nsabye imbabazi bande uri gusezera uri gusaba imbabazi ndi gusezera ariko nina na closing okay, nagushimiye cyane bwana Kimenyi Tito kuko kwitabira ubutumire mu kiganiro cyacu. Urakoze cyane. Murakoze namwe. Mani vuga useka bwa nyuma mana. Murakoze. Useka mana. Murakoze. Useka mana. The Choice Live.